Evangelista Vitori atambe jewe ndi gisirimbere ndacari gisirimbere hejuru zorinda nsaza ndi gisirimbere amazina u pastor yoza cyangwa wenda ni ntundi ariko gisirimbere wa mbere nzanumva ndi gisirimbere mu mutima ariko iyo utajanye ni gihugezemo hari gihe ugeze mu gihe
ukora kwa kundi byari bisanzwe bikakubera icyaha kubera ko utazigi none ndatekereza tuzobikora gute kuko imbanirutse hari yankareba kandi protokole zacu ndakose tabazagize mwikandisa kandi yabikiboko tiyaba mapingo habaho imvugo nziza uyibwiwe akayumva kabiri cyangwa icumi haba ijambo ry'imvugo nziza itangazo karyumva uko batangaje ndavuga none ko nubu niturangiza turasirimba ariko kera simbembo nako biri bukorwe ndabasaba ari mu gatatu ari amatsinda dukorana su gusirimba gusa na seben nabaririmbyi sanitize uyu muti uburyo tugomba kubikora tubyubasha umuntu atabyibaga nubwo ubikora we wandika mandiko ubwenge ubu bufite ukamenya ko turi mu gihe kigoye ibyo ndabibasabye kubera izo mpamvu cyane cyane mukunga gisirimba hazo zatambuka abantu barindwi batarenze umunani uko niko tuzobikora umucuranzi yumve nuzoza ubona batambutse kubera ko bibagiwe tabana babitugira kubera ko bibagiwe umukungu wababanye mwinshi baribagirwa uzoza ukupa uzoza ubara ndabwira nzungu ndabwira musabwa ndabwira bamucuranze wundi mukunganira trezor aba bamukunga bacu barindwi iyo barenze numunane ni muruha kuko abafazi habuza muzukama wiruka icuya cyambere kabakiraje ukamuruha wowe uzugera ndukazuguma guhata tagiye cyo guhata wibeke uje hari abandi basi bagifite wa mwuka wa mbere basoye basirimba nibarangiza numva umwuka wa mbere uvuyemo usugende uhundas tubikore neza mu buryo kwenyine tudasanga twakoze ibintu bitari byo barindwi cyangwa umunani umuyobozi wa gahunda w'indirimbo uhere kuri konfe nubona hari ukundi uzubaza uko atesende niko bigomba kugenda kugira ngo tuba amabwiriza tubikore neza nk'abakristo naho kuza mpagaze hariya twa na protokole kaguma nyabu ibyo mutima rwose mumfasha mukomere imana amasha ryo nitangazo ribiba igiza naryo n'iryo mwuka kuko igihe cyose rikubwiye kubaha ni byiza cyane reka dusome ijambo ry'imana muri Luka ibice 16 murongo w'19 Luka 16 murongo w'19 ntabwo ndi butinde ndafata umwanya muto masaha hariho umuhanuzi hariho umutunzi wambaraga imyenda y'imihengeri n'ibitare byiza iminsi yose agahora adamaraye kandi hariho umukene witwa Lazaro wahoraga ajyamye ku muryango w'uwo mukire umubiri w'ubuzuye ibisebe imbwa nazo zikariga zarazaga zikamurigata mu bisebe kandi yifuzaga guhazwa n'uvungukira vuva ku meza imutunze ukeye mukene arapfa abamarayika bamujana mu gituza cya Aburahamu n'umutunzi nawe arapfa aha arahambwa ubu yamaso areba Aburahamu ari kure na Lazaro ari mu gituza cye aratakati Aburahamu sogokuru mbabarira wohereze Lazaro akoze isonga ry'urutoki rwe mu rutuzi antonyangiriza ku rurimi kuko mbabazwa n'uyu muriro amen.
Ekambaganirire ibintu bitatu cyangwa se kintu kirimo kimwe kirimo bitatu ikintu shaka kuganira kuri iri jambo n'ikintu cyitwa sense ko nacita navuga ko ara mahitamo guhitamo bushize mu cumwe ari cyo yashize ngibyumwe ndatekereza ko ari bitatu nakibwirije muri service ya mbere reka nkivuge mu magambo afunaguye amahitamo y'umuntu umuntu ari mu buryo butatu abaho nangira gusobanura murabyumva umuntu aba mu buryo butatu uburyo bwa mbere umuntu yabayemo ni uburyo igihe Imana yamutekereje Imana yatekereje umuntu ataraza kuri uyu mugabane cyo gihe yari mu bitekerezo by'Imana umuntu ntiwabayeho ubunyine uburiho ubugenda ugakora activite ugatekereza ukagira gute oya sibwo bwa mbere faze ya mbere umuntu yabayeho yabayeho mu bitekerezo by'Imana niho yabanje kuko handitswe ngo tureme umuntu agire ishusho yacu mbere yuko umuntu n'umuntu no mu buzima busanzwe umuntu wubatse inzu mbere yuko ayubaka yabanje kuyubaka mu bitekerezo arayubaka arayishushanya yamashushanya ukumwe mubona ibintu zose bimeze byabanje kuba mu bitekerezo mu mitekerereze niho byabanje abikura mu bitekerezo abishira ku rupapuro abikura ku rupapuro ahamagara abafundi arababwira ngo nimushire buyaha nimushire dafaraha nimushire inkingaha iyi ni idari iriya ni etaje uku bintu mwe mubona twicaye byabanje nti byabayeho gutya gusa byabanje kuba mu bitekerezo mbere yuko umuntu ubaho utembera ukora ibintu byose uzukora ntabwo araho bitangiriye byabanje kuba mu bitekerezo by'Imana icyo nico gihe cy'ambere kandi ico gihe ntabwo wabihisemo ngo ubeho mu bitekerezo by'Imana amahitamo ndavuga amahitamo ndavuga umwa amagambo rwose magufi yumvikana komeze gahunda zacu ntabwo ikimenyimenye n'ikimenyetso ntabwo wahisemo uvukira ntabwo twahisemo kuba birabura ntabwo twahisemo kuba abanyarwanda ntabwo abanyamerika ntabwo bahisemo kuba abanyamerika ntabwo wahisemo papa wawe nta nubwo wahisemo mama wawe hari umuntu wisanga akisanga papa wari perezida hakaba undi wisanga akisanga mama we ni mayibo muza mubona abandi babyarira mu binamba barahaba hano hari nkaba ara imbara umudamu sinzi imbara umukobwa biraho mu mutamu kubera ko yarabyaye mukobwa w'umusazi kagazagenda na ka nimbari meeting nimbari urugwagwa sinzamenya neza keretse nsanze mu ibotike niyo nopfa kumenya ngo nazo sinozimenya zose no menya bene zibatuma muri publicity ariko inzoga zijya zindi z'amazina sinozimenya kuko sinazinkoye sino sinsi
aramugaho umwe wigeze kumbwira ngo yaretse primus ngo ariko ntazomenya kureka igiciro cyazo ngo azoza baza gusa nabwira ati ku ngo azoza amenya gusiga igiciro nabwira ati yahe irimo yose iracyateretse mu mutima niko yavuze ngo yaretse primus ngo ariko igiciro cya primus ngo ndiyore hareka ukimenye namubwira ngo irateretse yose ko yakabaye umuntu kandi nyine azisubiyeho uwo bazigiki jewe singe zo no bazigikira cha primus ngo kigire gute gute sinza higeze sinzi ko mitsingi yahigeze sinza ariko ari abahungu aha si hano na hande ariko na hano twa verifye neza basi gikiro cha primus uwo muntu ya numudamu yagazanyura afite iryo cupa n'umusazi ngo buce ahura nyine n'abagabo nabo bameze nkawe bamutera inda umwana uriya mwana waje yigeze ahitamo ngo mama araba kaba usinki mubona nimba baramutwaye yagaza guma kuzerera no kimironka gashikiremera akagaruka ntiyagazagera mu mugi naha gusa kama guma kazerera hano sinzi ko byagenze nyine nahuye nabo bagabo bameze nkawe bamutera inda arabyara umwana ntabwo yigeze ahitamo ngo ndaba mama wanje arabuyo hari igihe cy'amahitamo bo kubwira ubunyine ngo hitamo umuntu azozahitiramo ahavukira buri muntu kera yamushushanyije kurabona bavukira kwanda muyihe presidence hari uwovuga ngo avukire mukecuru asange ameze nkuriya mubyeyi uzuma ufite icupa rya primus namuze hasange aza kubita mukecuru cyangwa baza barwana aho ntihabamwe amahitamo y'umuntu icyo ni igice cya mbere umuntu atazahitamo igice cya kabiri ni igihe umuntu avutse agakura iyo umuntu akuze amaze gukura aha niho cyane nshaka gutinda umwanya muto mfite iyi si ukagira ubwenge ubugeze mu isi y'amahitamo haleluya bugeze mu isi y'amahitamo naho musabwa naze kuri sente suzivaho gute ubugeze mu isi y'amahitamo bavandimwe birababaje cyane kuko Imana ntiza yegera amahitamo yawe gusa izikubwira ngo inzira zibiri imbere yawe urahita mwiyo ushaka inzira zibiri imbere ya zoza wambara mine irahari ugende kwa tayiri bayiguciremo uzoza wamuyambara uyirarane uyijane mu birori uyizane muri konseri na amahitamo yawe uri mwisi ya mahitamo semene haleluya uri mwisi ya mahitamo ubikore konfisiyo hari igihe wabayeho udafite amahitamo kandi icyo si ikibazo cyawe nta n'impamvu irimo ariko wageze mu isi y'amahitamo uraba umunebwe wo gusinzira gusa batwigishije mu gitondo ngo uriho kugira ngo ugire umusaruro uriho kugira ngo ugirire abantu umumaro ubihitemo haleluya uri mu isi y'amahitamo urahitamo gusirimba haleluya tika ngula banda urahitamo kugirira abantu neza urahitamo uhanagura n'amarira
yabanyami babaro uhanagura marira na mahitamo ya lengera bapfakaze kanduzutsa baguye uhumure ibise Ezo tabwe imani gufata ukuboko ahubwo ni somo iguha kugira ngo ubitemo kuko uzabisarura uri mwisi ya mahitamo urahitamo kuba kamucapa mapepo bagushamburiye bagushamburiye urahitamo kuba umuruzi macho macho ya bwana yaona pot abayumbe temez à la forme. Uraitamo iki. Uraitamo kubusa banda mahoro. Uraitamo aba mama. Kubusa umukozi wawe amahoro. Na meniveri. Umukativeri ni nibeseni. Nibeseni ya. Na ya plato. Eh? Ibase. Yasa ni garamye ni ye. Idongo. Ni iyo. Mutima mubi ni wo uri mwisi ya mahitamo bwira mugenzi wangu uri mwisi ya mahitamo uhitamo kuba umuyumbe urahitamo urahitamo iki ni inzira zibiri uri mwisi ya mahitamo gatabayeho udafite mahitamo ubu uri mwisi ya mahitamo urahitamo kuba umukorari mwisi pima fodela Uraitamo kugira umutima wo guhoza abandi marira. Uraitamo kuba umunebwe mu cya cumi n'amaturo wabihisemo. Ndungurutse hano kareba n'umubare n'abo bigishijeyo. Magana imwe aya ni amahitamo. Ka mugani wa Pastor Ntamayiza Forex mu mupfuko. Uri Forex mu mupfuko. Uwore uko twambaye naho turi n'amafaranga twatanze mwabantu biteye mubabaro ni mvuze wewe umushishi kandi ntawe mvuze ayaye mahitamo uri mwisi bakobwa beza muri mwisi ya mahitamo ndangirize kuri iri jambo igihe kizagera Tura ahantu turimo kugenda tugiye kwambukira mwisi tutazongera kugira mahitamo kuko iyo umuntu apfuye niko byagenze kuri nyamutunzi yabayeho aza mwisi mwisi ya mahitamo ngo ashike ahitamo nta kintu na kimwe yigeze akorera araza haba na kimwe haba n'ikintu kimwe ari umuhegwe ahubwo ibiryo yagaza kubura gutya umuceri watakaye kutukumeza akawusuguriza imbwa imbwa niho zagaza zihurira na nyamutunzi nyamutunzi ngwa narazaro akifuza guhaswa biranga nyamutunzi akamureba gutya kuko razaro ngo ari yararwaye n'ibisebe tiyamuhani kinini kimwe byibura ngo asige mu bisebe tiyamubaza ati genda uje kwa muganga byibura no kuvura amahitamo kwari uguhaza indaye n'umubiri we igihe kiragera yinjira mwisi adafite amahitamo ntabwo aho twavuye twari turiho ni mu bitekerezo by'Imana aho turi ahantu hitwa amahitamo mwisi tugiye kugeramo tuzogera mwisi aho tuzifuza ngo yaba twari tugaruriwe kubaho mu mwisi y'abantu bazima bahitamo ngo duhitemo neza kuko nyamutunzi yarongeye asaba akanya gatoya mumbabarire byibura Lazaro aramubwira ngo cyage ukiri mwese wahisemo nabi none wahisemo neza ni Lazaro dore Lazaro ahaguwe neza naho wowe aramubwira ngo ubwo bidakunda ngo mwohereze mwese ngo hariho bari umunabanje batanu nda data ibyo nabagamwe twabibanagamwe byibura ababwire uzosoma ico gice ababwire aramubwira ngo afite Mose n'abahanuzi babumvire nibatabumvira bazogusangaho bari bageze mwisi badafite amahitamo bavandimwe
bavandimwe banje isomo rya jene ryo simbarambire ubu mwuka arambwiye ngo kado uzahantu umuntu babwire byo jama ngo ndakurivuga mu bukwe umuntu ameze nk'izuba babwire nge n'izuba rimeze iyo umuntu avutse abari bebe izuba rirashe imirasire yaryo ntishobora ni mu gitondo sizere tacu cyo kumarira izuba rya saa 12 risohotse iyo rigeze saa moya ritandukanye na saa 12 iyo rigeze saa 2 ritandukanye na saa moya iyo rigeze saa 3 ritandukanye na saa 2 iyo rigeze saa 5 ritandukanye na saa 4 iyo rigeze saa 6 riba ribiba riba ritwika iyo rigeze saa 7 riba ritangiye kugabanuka iyo rigeze saa 8 riba ritangiye kugabanuka iyo rigeze saa 9 riba ritangiye kugabanuka iyo rigeze saa 10 byagabanutse saa 10 nimwe riba ritangiye kumera nka mu gitondo umuntu ni kwa mesi hari abantu saa 6 n'imyaka 30 ninga cyagihe umuntu abahagaze cyagihe uza wiruka nk'aba basore twari ko tuvuga bacu ari saa 6 babagisira imbere wamubuza ntiyumva ari saa 6 saa 6 ari saa 6 hari abantu bari hano ko ndabona hafi ya bose bari nka saa 6 saa 7 na saa 5 kera njewe ndi saa 7 na nusu bigiye gufata saa 8 sigaye nsirimba ururimi rw'amaroresha gutya wewe ni saa 6 zabakiza ni saa 6 urubavu rwose afite ni saa 6 kumusozi uwiteka niho tuzuzurizwa haleluya ukiri saa 6 ukiri saa 6 hitamo hitamo Yesu n'ahandi hose n'umuse lebango valaba dore ahugeze ntabwo urimo gusubira muto urimo kugenda bamwe bageze saa 6 abandi bageze saa 7 jewe ndi hafi saa 8 abandi bageze saa 9 abandi bageze saa 10 bagiye kurangiza binjire mu isi nibarangiza ibyo wakoze byose babikuzanire ubunebwe bwose kwambara ubusa kose kugirira n'aba bantu kose kugira neza kose amateraniro yose amaturo yose byose bizaza imbere nibarangiza bakubwira ngo dore usabe ngo yaba mwarimu usubije mu gitondo ngo nze mu isi y'amahitamo imana idufashe twibuke ko turi mu isi y'amahitamo twibuke ko turi mu isi yandi tugiye kugera tutazongera guhitamo nimuhitemo ubuzuke nimuhitemo amasengesho nimuhitemo gushaka imana mureke guhitamo kwambara ubusa mureke guhitamo amagambo mabi mureke guhitamo ibitagira umumaro muhitemo ibyo tuzasanga imbere imana ibafashe kandi bagire neza amen gusirimba si ukuza hano imbere nari mvuze ngo gusirimba si ukuza hano n'uwoba hariya yose irimba kandi akishima bwana sifiwe sana ni ukuri kuragira ngo bari harahesha ubundi bafashijwe se bwana sifiwe haleluya niyo mpamvu pasiteri ntagomba kuguma kuvuga ngo nimwigireyo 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 nawe akwiye guterana bwana sifiwe haleluya hano hantu ni hanini twigiririye ni hanini mwigireyo gato abandi mwigire hano abandi nimwigire imbere gatoya Imana ibaho umugisha tuzamurira Imana icyubahiro haleluya haleluya twongere tuzamurira Imana amaboko aleva ubishoboye azamura ukuboko duha Imana icyubahiro haleluya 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 mele bani ya sola sedine vana dosi yes jina lake limidiwe Bwana haleluya uruwera nami mana
reka tuzamure ibiganza tuvuge gutyo tuzamuye amaboko itubahiro namashangashi nibyawe tuzamuye amaboko icyubahiro icyubahiro namashimwe nibyawe tuzamuye amajwi yacu twerekeje twerekeje imitima yacu tuzirazigana isiyoni tuzanye imigambi turayikuzaniye asire Uruwera Uruwera Kami mana Kami mana Uchuwaira Indare Tose Divisha Tusamura Tusamura Amaroko Amaroko Thank you.